Agukuye ikibunga ariko. Musa 5 ni menshi. Umva bro, twumvikane, sibyo? Umuntu wese amafaranga yanjye mureke kuntuza aha ngaha. Numvikana nawe. Eh? Njye nawe turumvikana. Komanya ko nkushote. Reka mbanze. Urayiva hose ujya he? Nyine reka mbanze. Njye kubwira komanya. Ako moto uzi ko nako. Kwanza we nta n'icyo nta Noze bagutwariye angahe? Umva, ni inoti ya 5. Sister, uza wirangaguza waha ngaha, ngwino hano. Wowe ngwino hano ntacyo, ushobora gutega igare se? Mota twagiye mwana, nari nabuze moto. Ubundi mwe mwagiye ukuntu nakererewe nabuze moto. Tugende, ntari tugende, tugende mani, urimo urankerereza. Moto bite? Ngiye Kicukiro. Ngo? Ngiye Kicukiro. Hey. Nangahe? Ni 5000. Wihuta ariko nakererewe. Uretse nyine. Uri bungezeyo cyangwa urantura mu muhanda? Ubundi uzi gutwara moto? Nari mparitse mu ntuza mu mucanga. Ok, twagiye. Ngaho icara. Ego komota. Ese wakuriye neza? Umumotari ni uko abamotari Nimurira neza. No kubera ko ari buruhuso wowe. Ese wagabanyije amagambo? Tugende rero. Gusa iyi moto yawe ubundi iraka utabeshya. A few moments later. Sister, sasa. Ni hano yambwiye, reka muhamagare aze atwishyure. Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, kuresi na kuresi. Alo shu, ngwino wishyure motari, twageze ahandi wambwiye. Banguka, motari aje. Batemeze bite se? Isa bro. Uri kurya unasuzuma. Nangahe se? Ni 7. Eh? 7. 7 se nibyo twavuga? Urumbwira nimero za mani nangahe? Ni 7000 ariko ese urumva ndi kukubwira ngahe? Mukuye mu ntara ariko. Eh? Mukuye mu ntara. None se wowe urumva umuntu agukuye hehe Kimisagara akakuzana hano? Mukuye Kimisagara umugeza no Kicukiro. Mwese uzi mukuye. Mwumva mwumvikanye angahe? Ni 5000. Twavuganye 5. Muko wibeshya sibyo? Ntabwo umukobwa w'injari. 5 twavuganye. Harya ni 5. Ni amafaranga 700 niyo tuviramo ari Kicukiro. Okay, 5 ntacyo mereza nyine vuba vuba nigende. Ni 700 imani. So wajya ureka ibyo bintu. Ako ase bro, reka nkubaze. Uri umusozi cyangwa? Ahubwo wowe uruzuye. Mbese urumva ushaka kumpa angahe? Mwavuganye angahe wowe? Nuse wamwishyuye ubundi. Ndakubajije, mwavuganye angahe? Nuse twavuganye 5000. Kuva hehe se? Hari arimo aravuga menshi, ubanza ushaka nayo. Agukuye ikibunga ariko. Nuse 5 ni menshi. Umva bro, twumvikane, sibyo? Umuntu wese amafaranga yanjye mureke kuntuza aha ngaha. Numvikana nawe. Njye nawe turumvikana. Komanya ko nkushote. Reka mbanze. Urayiva hose ujya he? Nyine reka mbanze. Njye kubwira komanya. Ako moto uzi ko nako. Kwanza we nta n'icyo bagutwariye angahe? Umva, ni inoti ya 5. Ariko abakobwa b'iki gihe mwarasaze. 5 se uranyinjiriza angahe? Hano uje mu rugo uje. Nuse ntabwo yambwiye mufate moto urayishyura. Nose nakubwiye moto ya 5. Reka nkubaze. Uyu mukobwa ntabwo ugiye kumusambanya. Ntabwo ugiye kumusambanya. Ibyo se birakora. Mbese wumva ko ansambanya? Atagusambanya se ubu nuje gukonyagurana. Aragusanyura. Moto warasaze. Njye urabaza umusazi. Motari, by'iminsi nabyo. Warasaze? Ako bro, kambanze nkubaze, urumva uri kumva ufite mu mutwe Kimisagara? Nose Reba, naciye ku Ndagara, urumva, naciye ku Ndagara. Wishyura bimeze. Nca ku Ndugu, urumva? Ku buryo nakwishyura 500 se? No ku mafi nahaciye. Nakwishyura 500. Njye umukobwa twavuga namukuye iwabo. Wagabanyije. Ndagabanya iki? Umva mota nkubwire, njye ntabwo maririkanya nawe, icyo ni icya mbere. Ma 500 rero ni Kugira ngo nkubwire nawe, amafaranga aravuna, sister. Njye niba naguhamagaye, nakubwiye ngo uze ukosome amafaranga nkorera ku munsi, wowe uyategemo Ibyo moto. byo gukonsoma ngewe twabivuganye. Ngewe wambwiye ngo nimfate moto urayishyura. Erewe. Ikindi? N'abakobwa bigiye mu bicike, unabibwire na bagenzi bawe mu bicike. Okay, nariba ngaho. Utaha tuzabiha. Ariko mwandaye mwe, mwamuhaye amafaranga yanjye. Sindaya n'inzira n'ubundi. Mukajya gukora ibyo mukora mukatsindwa. Umva nkubwire mota, umva ngiye nkubwire. Umbwira iki nyine? Ntabwo nzi icyo uri bumukoze, niba umusubize aho umukuye. Njye ntabwo binde, njye ntabwo nakwishyura moto ya Nose 500. ushatse kuvuga? Uzabaze nawe iwacu wapfuye. Ako wa mbwa we watanze ayo mafaranga kandi uratuma Uri ngo wagihetse. Nose Nari kwita imana. Ukanankubita, umva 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 bro, umva umva umva. Uri kwita imbwa. Ntabwo uri imbwa, ntabwo uri imbwa pe, ntabwo uri imbwa, ntabwo uri imbwa. Mani, mureke nyine. kurwana. Mota, nako bro, umva bro, udatuma mvugishwa, sibyo? Nijye uri kwita imbwa, gahunda yijyanye. Nijye uri kwita imbwa. Bro, reka nkubwire, sibyo? Udatuma nkujyana ikuzimu usabira akazi mu Mani, ijoro. watuza. Yewe, reka nkubwire. Unsabira akazi. Umva mbese. Unsabira akazi yewe, mu Oya, muko Mani, mwaretse mukobwa mugatuma nigwira. Umva. Akazi. Ibyo kurwana nabyo. Njyewe nyine nari mvuze ngo Si ubundi nkawe wakishyura. ngamo 1000 mu 1000. Guserera nawe. Ngamo 1000 basi. Ufate moto warangiza. Mujyane cyangwa ukaza njye ntabwo kugeza wapfuye moto. aha ngaha. Uzabaze nawe iwacu wapfuye icyo wagihetse iwe. Njyewe uzabaze. Wa mbesire we. Ndamaze gaciro. Ndakubitwe n'inkuba. Nawe ukubita. Mota, mani, witonga. Oya, n'uyu mukobwa ndimo Witonga. ndabwira. Nakata twitahire wa. Mwitware cyangwa umva umucyure cyangwa umwihore, njye Asiramba nyine ntabwo muyamushanga. N'ikindi gihe, umva, n'ikindi gihe bizakubera isomo. Nta moto ya 500 se njye ninjiza angahe ku munsi? Mwamugiye gusambana se? Unzaniye iki Ubwo se? nsambana, ngenda sambana. Nguhe 2 se nsome? Nzira aho ngaho, kata tugende se nyine. Nose banza unyishyure nyine yanjye, banza unyishyure yanjye. Nayaguha mani, tugende. Mvira kuri moto. Ndakwishyura, tugende. Mvira kuri moto. Nose ntabwo nkwishyura? Ndagukubita kasike, mpereza kasike yanjye. Fata ibikasike byanjye, ndatega n'undi mumotari.